Waba warigeze wibaza uko byagenda mu gihe urwego rw'itangazamakuru ruhawe umuntu umwe mu biganza ngo abashe kugenga imikorere yarwo mu rwego rw'igihugu? Uyu muntu akaba umunyamakuru, akagera ku bihumbi byinshi by'abamukurikirana kandi akayobora urwego rushinzwe kunoza imikorere y'umwuga w'itangazamakuru. Uyu munsi turi kumwe n'Umutesi Scovia, umunyamakuru w'intangarugero washinze Mama Urwa Gasabo TV, none akaba ayoboye Rwanda Media Commission. Turarebera hamwe uko yubatse izina, uko akomeye ku ndangagaciro kandi akabera abandi icyitegererezo. Nta gutindiganya, reka dutangire. Njyewe nitwa Master Yubu. Iyi channel ni Master Yubu. Wowe utarakanda subscribe, nkanda subscribe kugira ngo ibiganiro byiza nk'ibi ngibi ujye ubibona buri gihe. Nawe wamaze kwiregistaringa kuri channel yacu, uri umuntu w'agaciro mu maso yacu, turagukunda. Umutesi Scovia ni umwe mu banyamakuru bafite ijwi rikomeye muri iki gihe. Umutesi Scovia yatangiriye ku maradiyo mato, akagera ku rwego rwo gushinga televiziyo yihariye ifite umutumwa atambutsa. Mama Urwa Gasabo TV yabaye ikimenya bose. Iyi niyo televiziyo Umutesi Scovia yashinze ku rubuga rwe rwa YouTube, aho atanga ibiganiro byimbitse ku buzima bw'igihugu n'imibereho y'abaturage muri rusange. Uyu mwanya Umutesi Scovia niwe muyobozi wa RMC. Uyu mwanya ukaba umushyira mu bakomeye mu guteza imbere itangazamakuru ryujuje ubunyamwuga. Umutesi Scovia arangwa n'ubudasa mu bitekerezo bye, mu myifatire no mu mikorere ye. Umutesi Scovia yavukiye muri Uganda, gusa yaje gukurira mu Rwanda. Ku myaka 17 gusa yari amaze gukunda ikintu cyose kijyanye n'itangazamakuru, cyane cyane gutega amatwi no gusobanuza ibibazo. Umutesi Scovia yatangiye akorera kuri Radio Flash, akomereza kuri BNB Kigali FM, aho yatunganyaga ibiganiro by'abaturage. Umutesi Scovia yashishikarizaga abaturage kuvuga ibibazo byabo, agahuza abaturage n'inzego za leta mu buryo butajegajega. Umutesi Scovia yabonaga ko imikorere ya radiyo itamuhagije mu gutanga ubutumwa bufite ireme, maze mu mwaka w'2021 afata umwanzuro wo kwishingira umuyoboro wa YouTube, awita Mama Urwa Gasabo TV. Igihe cye ku mbuga nkoranyambaga cyari kigamije gutanga umwanya ku bantu basanzwe batabona aho bavugira ibitekerezo byabo. Mama Urwa Gasabo yakiriye abarimu, abanyapolitike, abahinzi, abanyeshuri kandi bose batanga ibitekerezo byabo kuri sosiyete. Ni uburyo bwamuhesheje icyubahiro, abantu batangira kumwita ijwi ry'abatabona urubuga. Scovia ashimirwa ko umwe mu banyamakuru bafite intumbero itajegajega. Ibiganiro bye byibanda ku ngingo ziremereye, urugero uburenganzira bwa muntu, ruswa, ubukene, akarengane ndetse n'ibindi bitavugwa kenshi. Umutesi Scovia arangwa no kudahinyura ukuri. Iyo hari ikibazo akivuga uko kiri. Yagiye atumira inzobere mu by'amategeko, politike, ubukungu, bagasesengura ibintu mu mucyo. Umutesi Scovia yabaye intangarugero mu gushyigikira abanyamakuru b'abagore, abereka ko bashobora kuba abayobozi, bagaharanira impinduka. Scovia yibutsa ko itangazamakuru atari entertainment gusa, ahubwo Umutesi Scovia agaragaza ko itangazamakuru ari urubuga rw'ubuvugizi rufasha abaturage gusobanukirwa no kugira uruhare mu miyoborere. Mu Gushyingo mu mwaka w'2024, Scovia yatorewe kuyobora Rwanda Media Commission, ahabwa icyizere n'abanyamakuru barenga 80.
yaje gusimbura Barole Rofas wari umaze imyaka 8 ku buyobozi. Mutesi Scovia yabaye umugore wa mbere uhawe uwo mwanya kuva RMC Rwanda Media Commission yashyirwaho. Hari ingamba Mutesi Scovia yahise atangaza nyuma yo gufata RMC nk'umuyobozi mukuru. Ingamba ze zahise afata harimo gukora amahugurwa ku banyamakuru bashya n'abamaze igihe, gushyigikira abanyamakuru b'abagore, kurengera uburenganzira bw'umunyamakuru ndetse no kunoza imikoranire n'inzego za leta mu gihe habaye amakimbirane. Mutesi Scovia yavuze ku ntego ye ari kugira itangazamakuru rifite umurongo, rigaragaza ukuri kandi rifasha igihugu mu gutera imbere. Nubwo atavuga cyane ku bikorwa bye bitari mu itangazamakuru, Scovia akunze kugaragara mu bikorwa byo gufasha abatishoboye, cyane cyane abagore batishoboye batuye mu nkengero z'imijyi. Scovia Umutesi afite umushinga yise Ijwi ry'umugore mu gihugu, aho afasha abakora imirimo iciriritse kubona amahugurwa no kwiyungura ubumenyi. Kandi nanone Umutesi Scovia yanatangije gahunda yo gutanga ibitabo ku rubyiruko binyuze muri Mama Urwagasabo Foundation. Ni ibikorwa bigaragaza ko atari umuyobozi mu magambo gusa, ahubwo anashyira mu bikorwa ibyo yigisha. Umutesi Scovia atwigisha byinshi, ko tugomba gushikama ku ndangagaciro zacu, ko ushobora kuba intwari mu mwuga utavugwamo cyane.